ico gitero rero FDLR yirwanyeho barasana barasana haboneka inkomere nyinshi ariko icyo gitero bantubwire icyo gitero M23 yagabye kuri FDLR yakigabye ryari bavuga ko bari bagamije iki bari bagamije gufata ntuza byiringiro Victor umuyobozi wa FDLR FDLR nayo yashatse kwihimura igaba igitero kuri ntuza kuri M23 ahitwa ibwiza ni igitero cyamaze amasaha atangiye saa 9 gisozwa ngo mbasa 11 cyamaze amasaha 2 amafaranga bagurisha inka ngo najya kujya gutera inkunga M23 aho iri mu majyaruguru kina none hari ibitero biri gutegurwa byobowe Yes nguhaye ikazi wese mu kuri cy'Amaris TV ukomeza kugubwa neza cyane wa uri hose wa uri mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda Imana y'umujuru ikomeze kuguha umugisha rero mukomeze mwandikishe muri benshi na utarakura subscribe kankubwire ko uyu nguye ari we umwanya wo kugira ngo wiyandikishe maze nawe ubashe kuba umunyamuryango wa Amaris TV reka rero mbasuze mwese muherere mu ntara y'amajyepfo abahere mu ntara y'amajyaruguru mu burasirazuba mu burengera bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali ari naho natwe duherereye namwe turabasuje cyane reka nsuhuza abantu bari mu bihugu bidukikije nk'u Burundi buriya maze kubona ko abantu b'Kinshasa nyine Kongo Kinshasa baradukurikira n'abantu bari Burundi nabo baradukurikira n'abantu bari Mozambique nabo baradukurikira mpamvu mvuze ngo abantu bari mu bihugu dukikije ukomeza mu bugwe neza cyane Uganda nabo badukurikira abantu badukishije ariko badukurikiye ni Tanzania nicyo gihugu kiri hafi yacu ko nagubonje mbabona kuri chat so rero namwe mwiyandikisha aba Tanzania muri benshi rwose mu minsi imbere tuzatuna bakorera ibiganiro bya Kiswahili kuko ndi muri collaboration na Professor Maronga sinzi ni ubizi ko afite campaign ari gukora campaign y'ururimi rw'igiswahili cyane ndabize ahubwo imaze igihe cyane ndashaka ko Professor Maronga azageza hano gutanga ibiganiro by'igiswahili bigamije no guhugura urubyiruko kuko ngo nirwo terambere ry'ejo hazaza reka rero mbabwire ko nanone abantu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hakurya y'inyanja zigari hamwe turabakunda hari umusaza waranyenikiye ahubwo ngo nsurize kuko ni umusaza ibintu ngiye kuvuga no birakareremo ni umusaza ufite imyaka 80 ngo nsurize ka gahungu nabonye rwose kinkota nyika gasirikare ati kawa ya gasirikare rwose nagakunda cyane rwose reka ndaza gukoreka ifoto ni umusaza ufite nka 70 amininga 80 hejuru ngo kuko yabwiraga ko ngo habura nko kwezi kumwe cyangwa birakizira mu Rwanda ku ageze mu gihe cya pasiyo kandi bizi ko baraba no muri Amerika nyine bigeze mu pasiyo amafaranga ubu yabona aho uri kose ku isi barayaguha reka nange musuhuze rwose yitwa karagusuhuje yego yitwa muze Stanislas uri muri Nashville Tennessee ayo muri Nashville Tennessee rwose twavuganye arambwa tusurize kaga ngo ndahukunirwa cyane rwose itwa gasirikare rwose ni inkotanyisha so rero abantu beto z'umwe za Amerika mwese ndabasuhuje mu shuti wacu magara uri Los Angeles amwita musuhuke komeza ugubwe neza cyane dusuze abantu muri Los Angeles baranga abantu bo muri Los Angeles n'abanyamujyi cyane yego za Hollywood burya ni iri Los Angeles ni Los Angeles n'abanyamujyi cyane ni nkuko hano Kigali tuzi ko hano Nyamirambo bari abanyamujyi ari na n'undi mujyi witwa California nyine ni muri leta California no Los Angeles ni umujyi uri muri leta California niho ndi hayobona ntuza ngo Arnold Schwarzenegger abanya Autriche bise komando bise ko ya ni nkuko wavuga ko ngo urugero rwoshye ni nkuko wavuga Chicago ni umujyi uzwi cyane nanjye banaramenya iby'ama state nanzi ko Chicago ubwa ari state kandi ahubwo Chicago ni umujyi uri muri state ya Illinois Illinois mu gifaransa niko twisomera yego so rero ari muri France ariko turabasuje ku mu France Belgique Germany muri Belgique hari inshuti zanjye ziri ahantu hitwa Point de Litre
ndagize ntiyambu n'abantu bari ntuza bari ibiza ibiza muri Espagne abasuje ari umuntu wanyandikiye asarano atuye abantu mu biza hari nyine hazara kace katagira abantu buryo akabaho nzi ko ariko atse yubukira rugendo gusa baburimwe ariko nabantu barahatura ariko bake singo ko abangwa muri quartier commercial n'abantu bahatuye hasi barahatuye arabahinda se batuye usanga bibera aho ngaho zanuza za umuhinde atura na business buryo se akorera hasi akarara hejuru nabigenda n'imbizi oya hatemwe abantu benshi ari muri quartier commercial n'abyo mu gihe wose harimo abantu benshi buryo mu gihe atura abantu nzi ko buryo ari ahantu bacururiza bakajya kwiturira iyo ngi reka abahinde ari nabandi bakira batuyemo aho ngaho yarubatse aka etage akagakoreramo hasi ejo akagakorera akatura burya rero ntakitangaza kuri biza atuye abantu cyangwa kumva ko bahama atuye abantu bahamaze Barbados atuye abantu babizi ko nanuza ari wavuka uyu mwana w'umunyamuziki bita Rihana Ya harufose turasuhuje kabisa reka ngusuhuze rero nawe tunajya mu makuru yaramutse muri leta ya Republika ya Demokarasi ya Kongo ikinshasa leta ya Kinshasa by'umwari ku murasirazuba bwa Kongo hari amakuru menshi cyane irashaka kugira ngo tunyuremo update twihuta umuri tutena comment nyeya ubundi tusoze masaha mu gitondo umuntu abafite akazi kenshi cyane turamutse mu gitondo rero kugira ngo tubabwire ni biki byaramutse arufose nguhaye ikazi murakoze cyane mu makuru ahari nuko ejo mu masaha mu gitondo nkuko nabisomye ku kinyamakuru cyitwa umuryango abasirikare ba FARDC batewe ambush n'abasirikare ba Wazalendo none abasirikare ba ntuza ba Uganda bari muri ntuza muri ya operation ya aircraft bakubiswe ambush bavuye Bunagana bakomeretsamo babiri barashwe mu mutwe amasasa aracyari mu mutwe bahise bajyanwa mu bitaro andi makuru rero ubu hari igitero gikomeye cyagabwe ejo mu masaha y'igicamunsi kigabwa ku birindiro bya bikuru bya FDLR ahitwa ikazaroho operation yakozwe na M23 icyari kigamijwe kwari gufata umuyobozi mukuru wa ntuza wa FDLR witwa Byiringiro Victor bakunze gutazira cyangwa bahimbye rumuri ari yasi rumuri icyo gitero rero FDLR yirwanyeho bararasana haboneka inkomere nyinshi ariko nta mubare watangajwe ku mpande zombi abakuru FDLR y'abakuru M23 hose bakomerekeje benshi ariko baza guhungisha Byiringiro Victor barahunga barahava ari ntuza isubira inyuma isubira M23 yuvuze ntuza n'abantu basobanukirwa M23 yasubira inyuma FDL nayo yahisemo guhungisha rumuri nayo yaje mu gitondo cy'uyu munsi mu rutere nese icyo gitero batubwira icyo gitero M23 yagabye kuri FDL yakigabye ryari bavuga ko bari bagamije iki bari bagamije gufata ntuza Byiringiro Victor umuyobozi wa FDL yakigabye masaha y'igicamunsi nko masaha 9 gutyo uyu munsi rero mu rukera saa 10 FDLR nayo yashatse kwihimura igaba igitero kuri ntuza kuri M23 ahitwa ibwiza barasanye ariko baza gusubiza inyuma FDLR na nkomere ziratangazwa ko amakuru aracyari mashya ariko filame ziri kujya bitambuka turaza kubona amakuru ahagije yo kuri icyo gitero n'inkomere zabizejo n'iz'uyu munsi turaza kubimenya ku gitero cy'ejo hapfuye ku mpande zombi barakomeretse abandi barapfa nk'uko nabivuze ariko umubare nturatangazwa ni igitero cyamaze amasaha atangiye saa 9 gisozwa nko mu masaha 11 cyamaze amasaha nk'abiri andi makuru ahari ejo ingabo z'u Burundi
ziri mu makamyo umunane zinjiye mu mujyi indani wa Kichanga. Bakimara kugera hafi na Kichanga bahise bambara imyenda ya ntuza ya FARDC. Ariko ibyo nimenyerewe. Nimenyerewe rwose ko abarundi bahita biyambura impuzankano zabo. Bakambara iz'igisirikare cya FARDC. Binje muri Kichanga. Bari mu makamyo umunani. Andi makuru rero ari muri Congo ni ahitwa Ikalehe. Ikalehe ni muri ntuza muri muri Kivu y'Amajyepfo. Bagabye igitero ku muturage witwa Nsabimana bamurira inka umunani. Bashaka no kumwica arahunga arabacika. Noneho hari n'itegeko ryabujije aborozi bahariye kutongera guhirahira ngo baragurisha inka. Amafaranga bagurisha inka ngo najya kujya gutera inkunga M23 aho iri mu majyaruguru. Kubera ki babujije kugurisha imitungo yabo se? Ngo kugira ngo batajya gutera inkunga M23. None se bwo kuba batayigurisha batazigurisha zikaribwa n'abamayimaye n'aba wasarendo bazirasa. Ni uburyo bwo kubakenesha. Mu kubakenesha. Okay, none icyiza nuko bagureka inka zabo zikakomeza kuraswa zinaribwa bazigurisha se n'iryo faranga bakaribwa. Rega niyo myumvire isa nkaho ishaje. N'imyumvire ishaje. Bagarimo kubangamirwa. Cyane. Mu kubangamirwa rwose bareka bakazigurisha nabo bakanabikana ayo mafaranga niyo uhunze biroroha guhungana amafaranga. Ntabwo ahungana inka ariko bahungana inka. Inka ushobora kuyitwara mu ikofi. Uziko ari umuturage ejo waganiriye n'itangazamakuru muri Minembwe utuye muri Kivu y'Amajyepfo umva yararize. Uziko umuntu w'umusaza aravuga ati ngiyewe ejo banda si inka 180. Uri kumva? Barazirashe barazirasa ntabura ngiyewe tiyo mbabona kuko urumva ngo yarari mu rugo inka ziri mu bikumba. Umva nawe mubona bari kumwica. Avuga iravuga ati basi ngiyewe niyo menya ngo banazitwaye nabo zikajya kubatunga. Nkamenya ngo bishwe n'inzara babe bakeneye icyo kurya zikajya kubatunga. Ariko kuzica nkasanga imirambo y'inka irambaraye aho. Ubusaho harimo ihe nyungu kwere. Ahubwo harimo n'ubugoryi. Harimo ubugoryi. Sinsetse wa munyamategeko wigeze kuvuga ngo inka yakoraga politike. Ngo inka yari umututsi. Yari kucira urubanza umuntu wakoze jenoside akavuga ko yishinka ariko ntiyazirya. Rero ngo ntakwiriye kuziriha kuko ataziriye. Noneho uwo mucamanza ati ngo inka yari umututsi. Inka yakoraga politike. Ngo nibakwice nawe ngo usange izo nka wishe. Ariko wenda si uguseka mu bibabaje. Ibintu biba muri Congo byo kwicanga ngo nibyo byinshimisha. Harimo ubugome d'abord. Harimo gutoteza abatutsi. Hakabamo n'ubugoryi. None hasohotse itegeko rivuga ngo nimwemere kongera kugurisha inka. Can you imagine? Nimwemerewe ahubwo. Baravuga ngo nimwemerewe. Ni kumvuze nimwemerewe kongera. Oya, nimwemerewe kongera kugurisha inka. Ryasohotse. Ikindi none hari ibitero biri gutegurwa. Yobowe n'uwihise generali yakaremye muri kari gace ka Kalehe na Minembwe akuriye mayimari y'abahutu ya hariya ishaka kugabwa ku batutsi ngo barimbure abatutsi bari hariya muri za Minembwe na ntuza na kuva Kalehe ugakomeza Minembwe ukagera Tombwe hiryo na ntuza no muri Imurenge no kujya misozi ya Murenge na za Fizi. Ni wo rero ni uwise generali ukuriye mayimaye yaho ngaho y'abahutu uri gutegura iki gitero simusiga cyo kwica abatutsi bari muri utwo duce. Ariko se kuki FDLR iri kugenda ku batutsi cyane? No gusubira mu mateka urebe FDLR abari bo ni bande. FDLR tuvuge dukurikije ibyo Leta y'u Rwanda ibavugaho n'umuryango mpuzamahanga.
leta y'u Rwanda ivuga ko FDLR abagize FDLR ari bamwe mu bahoze ari abasirikare ndetse n'interahamwe abasirikare bahoze mu gisirikare bafare n'interahamwe no ikabigizwe by'umwihariko harimo abasirikare ariko bari bafite umutima mwiza baraje ndetse bakanabana n'abandi hano bakagaruka mu bakakora igisirikare gishya cyatwara ababonye hari n'abandi bigumiye mu buhungiro ntibahaza muri FDLR ntibahaza no muntu uza no muri baryohewe n'imitungo abo basanze muri Congo ntibahaza no muri ntuza no muri RDF noneho hari abandi nabo bahise bajoininga ntuza FDLR itangiye yitwari rivaho yitwa Paris tusa yageze kuyoborwa na ba Inyasi mu Rwanashyaka ngira ngo urabizi na ba Pole Murayi bahungu ba umukwe wa Kabuga ari nawe yitera inkunga cyane ni umukiru aho ngani Dr Pole Murayi ayitera inkunga cyane bakavuga ko basize bakoze genocide mu Rwanda bashaka kwikingira icyo cyasha cya genocide noneho bakavuga bati tugomba kumaraho ibimenyetso biriho ibyo bimenyetso biriho nibihe nabo basigaye barokotse genocide n'abatutsi kugira ngo ataboneka ababashinja iyo genocide ndetse n'abantu bari bayirimo muri FDLR harimo n'abinjiyemo batakoze genocide ariko bagiye bitandukanya ofiri ya mezire nk'abarwarakabije wayo bigeze no kuyobora nayitandukanyije nayo kuko nta genocide yakoze hari bangenda himana ngira ngo urabazi n'abandi benshi cyane noneho prepare nuzara plus de 3 quarts bihejura bitatu bya kane by'abagize FDLR n'abajenosideri abandi n'abana noneho bigishwa bavutse nyuma kuko après tout kuva genocide hagaritswe hashize imyaka 29 twana twari impinja tw'imyaka 5 tugeze 34 naho naba sore bakuze benda kuba abagabo cyangwa barafite imyaka 10 harimo nabandi rero batakoze iyo genocide ariko noneho bari kwigishwa iki bari kwigishwa ibijyanye na genocide nibo bakirimo urubyiruko n'abasore bari konka ntuza amashereka y'intuza y'ingengabitekerezo ya genocide nibo akenshi na kenshi hari igihe tujya tubabona no muri comment batukanye bagize gute ni icyo kibazo rero FDLR ni iyo ngiyo ariko rero ubwo icyo gihe twavuga ko ubwicanyi ndengakamere bakora ari nature yabo nico z'icyari cyo ni kamere yabo kuko sinibaza niba wenda kibaza kujya kwita umunyamurenge yego bakoze ubwicanyi mu Rwanda bw'abatutsi bica abatutsi ariko hari igihugu barimo ni cy'abanyamahanga sibyo niba nabana bwabo gomba bafite abatutsi uri kumva ni kuki noneho bari kukora n'abandi batutsi bo mu kindi gihugu badahuje ubwenegihugu sibyo ibyo bakoze mu Rwanda byo birazwi ariko se ni ngoma ngo cyangwa ni ukubera ya politike yuko ngo n'abatutsi batuye hariya bitwa abanyarwanda tugiye no mu mateka kwitwa abanyarwanda si ikosa ryabo ntabwo aribo babyizaniye ikigaragara nuko ubyira abanyamahanga ari abakongomani babafata nk'abanyamahanga bafata nk'abanyarwanda ariko mu by'ukuri ni abakongomani bavuga ikinyarwanda nk'uko muri Congo bavuga indimi zirenga 80 na wenda babayo muraza kutwunganira buri gace gafite ururimi rwako havuga amashi ikindande igihavu ikirega igifumbira ni Uganda fumbira ni Uganda ahubwo ikinuza ikirega ikindande amashi amahavu ikiyumbe naburya n'abayumbe nabo muri Congo abayumbe se nago abayumbe nago bagira ururimi rwabo kinyamurenge aho twikomeye kinyamurenge igiswahili iringara ni indimi nyinshi cyane zirenga ijana iringara burya iringara n'igifaransa ni nk'indimi ebyiri basa nk'aho bahuriraho bose igifaransa iringara igiswahili ahubwo ni igiswahili umuntu wabona utazi igiswahili cyane igiswahili ariko icyo burya bavuga gitandukanye n'icyo biga
Biga igiswahire Swahili sanifu. Mu mashuri nyine. Ariko icyo bavuga nibira ngo niende ku pareni ku ni ku porte ibintu nk'ibyo ngibyo bavangavanga mu ndimi n'iringara ryabo. Ariko impamvu buri abavangavanga ni ntuzani nuko muri bo harimo indimi nyinshi cyane noneho kuzijera bikanga rimwe na rimwe ugasanga n'urw'iwanyu kavukire ka ruriya warerewemo ruri kudomina narwo rujemo noneho rero buriya kuba bavuga ikinyarwanda nta kosa ririmo nk'uko n'undi bavuga indimi nyinshi ikindi cya kabiri kuba bavuga ikinyarwanda si kosa ryabo ntibakwiriye kwitwa abanyamahanga kubera ko babakate umupaka batabagishije ariko se ko kujya kure sinabonye n'abakongomani nabita ko ari abakongomani nyine badafite abore n'u Rwanda n'abavuga ikinyarwanda sibyo se ngubwira ni ari abahutu nyine bahariya muri Congo nabo bavuga ikinyarwanda bakavukire baho no bitanitwa ko noho ngongo bagize ngo batabakate imipaka barakivuga ejo nazo numvi indirimbo y'abasirikare bazarende bagenda baririmba ngo barimbaga indirimbo ifika ngo kira ahongo niba ngo ngima ngo niba ngo ngo mwe murebe Congo gifita majambere urikumva nyine kakarimbo ka murare ngo Congo yacu ifite amajambere urikumva hehe bizi kinyarwanda ni kinyarwanda so kwenda hazama kanu kindi minchami nyine aho kuvuga amajambere bakavuga amajambere bitewe na ntuza mwiziga ndimi wenda mu bizi kundusha yabita ndi minchami mu Rwanda tugiye ndi minchami nyinshi zirimo ikigoyi kirera igikiga nacyo bagishyiramo buryo igikiga kijyamo akazamo iki kurya amashi akaza amashi cye kuko nsubiye mu bitabo nako ariko nizungu izo nibuka ariko buriya nanjye njya nibaza ururimi rw'induga ruri mu buki ikinyenduga nicyo kinyarwanda cyemewe nacyo cyo mu gisaka cyo mu gisaka nanuza na hirya za busa buganza buganza cy'ikinyarwanda cyo mu buganza bo bari ahubwo naburebyo bavuga ikinyarwanda cyuzuye ariko twe twiga twavuze ko ngo originalite y'ikinyarwanda cyavuye mu nduga mwaziranje za Nyanza gitarama na Muhanga na amini Ruhango na Muhanga icyo bitaga kubera iki kuko urabona hari ahantu ndiye kubera ko impamvu bivuze gutyo ururimi bakagombye gufatiraho ko ari rwo gakondo ni urwanga mu karere ka Gasabo kubera ko niho u Rwanda rwatangiriye nduga ni impugu zaje nyuma bigaruriye nyuma kuki none impamvu navuga gutyo kari agace ka nduga ni igicumbi cy'umuco wurereka ngo urugero ndaguha ingero nk'eshatu zemeza ko ari ahantu ariho hagiye iterambere rishingiye ku gihugu cyangwa se mu buryo buri protocol ari ahantu niho habonetse niho hashyizwe amashuri bwa mbere sibyo icyo kintu gitekereza abashinze amashuri baba bakeneye kwigisha kandi bagomba kwigisha nyine currency ibiri aho ngaho sibyo ntago umva ni ushinze ishuri Save cyangwa ushinze ishuri Nyanza ntago wabwira umwarimu ngo igishuri imiri rwo mu Buganza sibyo urukumva sinzi naho nubizi kare amashuri yatangiriye atangire ntuza ubundi ishuri rya mbere ryabaye ni ry'abatware ryari Butare ni indatwa urakoze basi indatwa ni indatwa ya nagishyo indatwa y'ishuri rya mbere rwose naza gushaka nimero z'umunyamateka wenda tugiye na kure njyewe numvaga ari hagati ya zanuza za ya shuri rya Save cyangwa se amashuri y'Inyanza hagati ya Save n'amashuri y'Inyanza habanje amashuri y'abatware se habanje ishuri ry'abatware bari abatware bigishaga ubukarane abantu baze kunyumva neza ntabwo ari ukwikorera imizigo n'ubunyamabanga ni sekretariya bakigisha n'ibintu bijyanye na imprimori byatangire wenda baze kudufasha badufashe abatwumva baze amateka cyane kuko njye nkurikije igihe bambwiriye nigeze kuganira na Padiri Kayumba uriya witabye Imana ayoboye indatwa
ambwira ko yashinzwe sinibuka neza ambwiraga muri 17 ari ishuri ry'abatware gutyo siyo ngingo y'umunsi ariko ku murongo wa telefone nzagezeho iki tubigira ingingo y'umunsi tuzamenye ngo urimo rw'ikinyarwanda rwaturutse sibyo tuzifashisha abahanga barimo nka nyakubaho hansanzabera ndamuzi ndamuzi cyangwa se twifashishe abahanga nka wiringiye Imana Jean Claude uramuzi yarakwigishije ntanganyigisha ariko ndamuzi umuhanga wo mu ndimi yishama kaminuza y'u Rwanda anakuriye ngire ngo ineko rurimi n'umuco yes nawe twamushaka twamubonera ngeranyigishije ari n'umugabo mwiza cyane usabana cyangwa se hari nabandi bahanga mu ndi mu by'ikinyarwanda twakijya twifashisha ubwo reka tuzabigira ingingo y'umunsi ahubwo wowe turi gusoza tugaruka ku ingingo n'ubundi ku byo turiho bya Congo nahandi kukubaza ati FDLR kuki yibasa ubwo bw'abatutsi cyane wansobanuriye ariko noneho dusa nk'abasoza reka dufate gato iminota mike kw'ino ngingo igira iti M23 na FDLR isano ryabo nuko bose basa nkaho bavuga ikinyarwanda sibyo ariko cyo nicyo bahuriye nicyo bahuriye ariko ibindi byose ari ibindi bibatandukaneyo naga ibindi babihuriyeho none koko wabona ko batangiye guhigana bateranye ibyo biraza gufatwa bite nago biza gusa nkaho no bigiye kumera nk'imitwe ishingiye ku Rwanda iri ku Rwanda cyangwa se iri guhangana aho ngaho haraho tutumvikana imitwe ishingiye ku Rwanda bamwe bashinzwe urwa batwerera bashinjwa u Rwanda ahubwo wenda tuvuga ko bahuriye ku gicumbi cyo kwitirirwa kwitirirwa u Rwanda ko ari abanyarwanda exactly urumva kubera ko nanuza na M23 bayita ko ari abanyarwanda icyo cyakumvikanisha bafite agapoeti kitwa u Rwanda bahuriyeho bose yego ne gicumbi radical niko mugita mu gicongeza mu gitango ki mu France twabyitango ni radical kwa kundi bufite amazina cyangwa se ijambo wagoragoza akagira igice kidahinduka intebe urutebe igitebe ibitebe za tebe bira bidahinduka tukabyita igicumbi radical ngo tugura aho twavuga ngai mu ventura wa Kongo mana bavuga ikinyarwanda noneho tugura aho igicumbi bahuriyeho ni Rwanda so nyine ndashaka kugira ngo nkubaze none kuguhigana kwabo biraza kubyara iki urumva bisa nkaho wazarenda ugiye ku ruhande noneho FARDC nayo igiye ku ruhande nubwo ejo bishobora kubyuka byahindutse ariko se kuguhigana kwabo urakumva ute mu murongo mugari musesengura regare ukurikije urebye ubundi ntuza nibwo bigaragaye ko M23 no yatangiye guhiga FDLR ariko mbere FDLR no yayihigaga Shaka kubica. Ndetse igera apare ya mbere y'ibitero bya ibitero bisanzwe byo kwa yifatanye na FARDC ariko na mbere yajyaga igaba ibitero kuri nuza kuri M23 na mbere uko haba ibyo bitero na n'ubu rero muri iyi mpundo ya Wazarendo FARDC mai bura bwoko bwose bw'abamayimayi butandukanye kongeraho Wagner's ntuza FDL yabaga yinjiyemo igaba ibitero nyuma y'ibyo bitero byose nibwo M23 no igabye igitero kuri FDL wakwibaza uti bite byatewe n'iki kubera iki tujye muri filozofi iyo mitwe yombi yitwara gisirikare filozofi zabo zirahabanye M23 iri kurwana ku baturage batotezwa bicwa na FDLR ku rundi ruhande FDLR nayo iri gutoteza ikica ikiba ikangiza imitungo y'abaturage bavuga ikinyarwanda M23 irwanaho ishaka kurinda yego numva ko ni intego ebyiri zihabanye imwe irwanya indi
icyo nicyo kintu cyambere bahuriyeho na igituma izo conflicts zivuka ni nko kuvuga ngo nge ndi kwibakira inzu wowe uri kuza kuyisenya nicyo kintu bari gupfa buri wese tuvuge ko ari kurengera nka M23 inzu yayo ni bari abaturage bavuga ikinyarwanda babatuze babaturage babatutsi batotezwa kuko twongero ko ari abatutsi bavuga ikinyarwanda batotezwa uko abahutu bavuga ikinyarwanda bari muri ntuza muri batari ku ruhande rwa M23 bari ku ruhande rwa FDLR na Wazalendo nibiki no bibumbye muri Wazalendo abenshi barimo ikitwa ngo za mayimaye abahutu bita ngo ni abahutu bitse ngo ni bagakondo bahariye bo ntabwo M23 iba ibita nko abaturage aho bagabigaruriye ariko FDLR na Wazalendo nibiki ntubarebaho no kuvuga ngo kuba nuza ifite ingengabitekerezo ya genocide M23 kabiri kurwanya ntuza iyo ngengabitekerezo biri gutera intambara nakubwira nti bari abavuga ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi ni nk'inzu ya ntuza ya M23 inzu ya ntuza ya FDLR ni na abahutu muri bwo muri rusange noneho ikongeraho ko ishaka gusenya yanzu M23 igashaka kurinda yanzu kugira ngo idasenywe izo conflict uko gushaka kurinda abo bantu rero niko guri gutuma bahangana uko FDLR ivuga ko kurinda abatutsi ushaka gusenya ibyo bagezeho urumva cyangwa se bashaka kugeraho papa sizaba intego zabo ntuza M23 ikavuga iti kwica abaye mudereri kwica abaye fudereri ni mu rwego rwo kugira ngo abatutsi batotezwa bavuga ikinyarwanda muri Congo babashe kugira amahoro muri make izo filozofi zihabanye zitandukanye izo ziri gutuma habaho guhangana gukabije hagati yo mitwe yombi ni ikibazo ariko reka dusangagana ku musozo dugana ku musozo urabona haza gucura iki izi ntambara nago ziza kuba dabo noneho ugasanga Wazalendo iri guhiga FDL iri guhiga M23 kandi M23 nayo ifite ibindi hugiye mu byo kwikoma umwanzi wayo ugasanga FARDC iri guhiga M23 ifite ibindi iri busy nabyo nabwo M23 biza kwigora ariko ntabwo biri buyigore kubera guhiga ntuza FDLR n'ubundi ni bamwe mu bayitera bayirwanya n'ubundi ni babandi igiye kurwanya nta mutwe mushyashya igiye kurwana nawo ntabwo ageze ijya guhangana ADF naro oya kuri ntuza kuri FDLR kuko FDLR mu bashyize hamwe ngo bajye kurwanya M23 ni nk'uko waba ufite unité militaire ifite abasirikare ifite ama platoon atandukanye noneho ukagaba igitero kuri platoon imwe muri za platoon eshatu zigize iyo unité ya gisirikare na M23 ni nka platoon imwe ya unité ya gisirikare ni ukuvuga ngo ni uko M23 itera FDLR niko yatera Wazalendo niko yanatera ntuza na FARDC niko yatera Wagner's Alfonso reka ngushimire kadugire ku musozo ngushimira cyane ku bw'amakuru menshi waduteguriye ubundi tuze guhura ku mugoroba turi kureba update z'ibyiriwe no munsi yego thank you so much urakoze cyane